Umugani wa Rwamwa. Habayeho umugabo akita Rwamwa, akagira umugore akitwa Ngango. Ngango akabyara abakobwa gusa. Bukeye umugabo we atangira kumwinuba ati: "Ibyara ryawe ry'abakobwa rirandambiye." Umugore ati: "Si njye Mana, habyara Imana." Umugabo yari umugaragu w'umwami, asiga umugore we atwite, araboneza ajya gufata igihe ibwami. Rwamwa yari yaragennye ko umugore we niyongera kubyara umukobwa, namara kubyara bazamusoromera imbogeri, bakazamucanira ibyatsi, bakamuha abahetsi b'igiharwe, bakamwohereza iwabo akajya kumurirayo. Asiga yihanangirije umugaragu we ngo Ngango nabyara umukobwa abe ariko azabigenza ngo azahamubere. Ngango arabyara, maze noneho abyara umuhungu. Ahamagara umugaragu aramubwira ati: "Ngwino ngutume ku mugabo wanjye, genda ubwire Rwamwa ko nabyaye, ariko nakubaza ngo nabyaye mwana ki, umubwire uti ni ibisanzwe." Umugaragu aragenda, ageze ibwami aramukanya na shebuja ati: "Makuru ki?" Umugaragu ati: "Amakuru meza, umugore wawe yabyaye." Rwamwa ati: "Yabyaye iki?" Undi ati: "Ni ibisanzwe." Rwamwa ati: "Ihute nzasange mwaramunkuriye mu rugo, nakubwiye uko uzabigenza, sinirirwe nongera gusubiramo. Nzaba nza aho nzabonera hose, nzasange atakiri mu rugo rwanjye." Nuko umugaragu arataha, abwira nyirabuja ko shebuja byamubabaje cyane, mbese ko umujinya wenze kumwica. Umugore ati: "Ngaho mbwira rwose uko nkwiye kubigenza." Undi ati: "Bambwiye ko uhaguruka ukajya iwanyu ukajya kumurirayo." Nuko bashaka abahetsi b'igiharwe. Abahetsi bamaze kuza babona Rwamwa aragushije, abacaho ajya mu nzu araboneza, ajya ku buriri ajya kuryama. Abahetsi baheka umugore baragenda. Bagitirimuka haza inshuti ya Rwamwa iramubwira iti: "Rwamwa wowe kanyagwa we, ukoze ibitabaho, ubyaye umuhungu bwa mbere none wirukanye nyina w'umwana, ko bagiye uzabagaruza iki?" Rwamwa yumvise ko umugore we yabyaye umuhungu, arabyuka ntiyibuka no kwambara, maze yiruka inyuma y'abahetsi abahamagara ngo: "Ngango ndinda unyereke umwana." Uko ahamagara abahetsi bakica amatwi bakiruka. Baragenda babona bageze mu rugo. Rwamwa nawe yakomeje kubiruka inyuma ahamagara ngo nibamurinde bamwereke umwana. Rwamwa atunguka kwa sebukwe ntacyo yambaye. Kwa sebukwe bakimukubita amaso barumirwa, yasaga n'umusazi, yasaraye atakibasha no kuvuga. Abahetsi batekereza sebukwe wa Rwamwa uko byagenze kose. Sebukwe ati: "Ari umwana ari na nyina Rwamwa ntabo ateze kubona." Rwamwa amaze kubyumva agahinda karamutaha wese, yitura hasi arahwera, baramuhamba. Si njye wahera, hahera umugani.